Ye nitwa Jacqueline Karekezi, ntuye mu Busuwisi. Uyu mushyikirano cy'umbwira ndabona n'isanganyamatsiko ivuga ngo dufatanye kubaka u Rwanda twifuza. Natwe twaje kuvoma hamwe n'abandi bagenzi bacu b'inahangaha mu Rwanda, tuzagemurira abagenzi bacu twasigaye twubaka u Rwanda twifuza mu mahanga aho turi. Nk'abategarugori rero dufite n'indi mission yo kubaka n'abana bacu bahavukira, babyiruke bumva ko ari abanyarwanda, ntibazumve ko ari abanyamahanga gusa. Tuza kumva u Rwanda aho rugeze, tumva kureba ibikorwa byahakorewe, kuko tuba hanze hari byinshi tudakurikira, ariko biduha isura y'u Rwanda tuzagenda kugaragaza mu mahanga aho turi, kuko havugirwa byinshi, perezida atubwira byinshi, abayobozi batubwira byinshi n'ibindi tuya dusoma, ariko si cyo kimwe tukabyiyumvira n'amatwi yacu, bigatuma dusubira inyuma kujya kubaka rwa Rwanda twifuza.